Family, dukurikire, kora share, like, link na subscribe bra. Uretse Ako giti nawe koko. Ihangane, ihangane ariko. Maze ubwo ibyo ni ibintu. Ihangane, ihangane, ihangane. Uretse nza gukemura ikibazo neza neza ngo ihangane, ihangane. Giti bakina nyine, buretse ariko buretse. Gusa reka turebe nyine uko byagenze. Maze uri kubireba gute? Nyine umva, sinjye gitifu se? Ntabwo waje usanga unyizeye umuhanda gufasha, ariko humura. None se. Humura, ihangane, ihangane. Ah, gitifu! Ku kagari si ahangaha se? Ni hano, muze tugende, gitifu turamusangayo. Hano hanakinguye ariko da. Arahari. Agomba Gitifu kuba hano. arahari sha. Ah, uzi ibyo batwemereye? Amahirwe bakayiha. Byose tugomba kubihakura, ni hano. Ni abatanze. Ni hano pe. Naje. Ariko mana yanjye, dore ni hano sha, ni hano, hano niho ku kagari. Mana yanjye, mu cyaro ni kure sha, ni kure kabisa. Kamagera, ariko ikibazo cyanjye kirakemuka. Kuri aka kagari mbona nta hene zihari. Ariko hano hari ihene wabo. None si ihene, ahubwo njyewe mfite ikibazo, niba ziri hariya inyuma, inkoko se, inkwavu se? Ese ko mbona nta n'amabati arimo? Njyewe ikibazo. Eh, nta n'imwe ndi kumva ihebeba, nta n'imwe ndi kumva ihebeba sha, menya ziri guhebebera mu nda ye. Twinjire turebe, twinjire. Reka tubanze tukomanga, ariko ubundi twaje ahantu arahari, ndabizi kuva hanakinguye. Arimo, arimo, arimo. Tuva hano nk'aya mabati ehe no kunyagirwa. Ko muri gukomanga bimeze bite? Ahubwo bacu. Mwiriwe bwana gitifu. None se hano mwaje muri misa, byagenze bite? Twari Ko mwazindukiye hano? Amabati batwemereye njyewe Gahigi. Ni bande babibabwiye? Ni mudugudu bwana. Uturuka muri mudugudu wowe? Umudugudu w'icyizere, muyobozi. Mwinjire muza. Njye muranibwa. Siko numva nta hene n'imwe iri guhebeba, ziri he? Hano si. Ni ukuri kw'Imana, nyakubahwa. Oya, buretse, kuri muyobozi nta soni, nta soni. Wowe urwaye amaso se? Nanjye ndwaye amaso ariko. Uramubwira ikibazo, ntabwo uramubwira ndwaye ikibazo. cyane, ariko ntabwo ikibazo aba ari lunettes, nyakubahwa ni ukuri, nyakubahwa executive w'umurenge, dufite ikibazo. Ni ikihe? Reba ingurube zacu zihora zibagirwa hariya mu gihuru n'inkwavu zacu, abantu badatinya no kuba agasumbirije. Oya, ikibazo mfite njyewe ndi kumva cyoroshye. Ibyo byabazanye. Njye umva, babanze batwereke amabati batwemereye. Narebye hanze mbura ihene, ndebye mu nzu nsanga nta na hamwe amabati yegetse. None se ubundi Ushobora kuba ariwe. Baje yatwereke Bavugire, ndumva bafite bavugire wowe. Nyakubahwa gitifu. Ngaho wowe ubwira icyabazanye aha ngaha. Banza ukuremo ingofero, nta kinyabupfura mugira. Twari tuje kureba, bari batubwiye amakuru atariho ivumbi ko hano bohereje ihene n'amabati y'abantu. Nicyo kintu cyari kituzanye rwose, twari tuje kuzireba kandi rwose twizeye ko zihari, nubwo nta burunguru twahabonye cyangwa se n'inyuma y'ibati, ariko twizeye ko babyohereje. Ahubwo turataha tubicyuye, giti. Aziduhe, nanjye nkeneye agafumbire ko kwifumbire. Nyakubahwa gitifu, dukeneye no kuzibaga rwose. Ceceka kagasaza, nta soni! Dore ko imyate mibi nuko wajyaga koga ku bw'umwami Rwabugili, nta soni! Cyangwa katagira we. Ahubwo se izo hene muri kuvuga simbona arizo zirunze muri iriya nda yiwe, ko mbona ashaka no Nta hene zihari aha ngaha, nta hene, nta soni! Icyushyu cyabazanye. Njyewe Gahigi ndava hano nitwaye mu nzara. Nta hene zihari. Abasore, abasore! Nyakubahwa, badusohore. Ba mudugudu. Badusohore. Oya madamu, nawe wazanye n'aba ngaba. Nyakubahwa gitifu. Oya. Njye nari mfite n'ikibazo cyanjye cy'umwihariko. Okay, wowe yicare. Muracyategereje. Buno musaza dore ndabona bunarwaye inda, reka Aha. sohoke. Aha. Umva, ubundi se turirirwa tukubaza ihene n'amabati? Iyo Simbona nari birunze muri iyo Ibyo batangira amagambo yabo umutekano, sora buno musaza usohoke. No kutifu byagenze. Umusore hanze, mugende muzazane umudugudu wawe. Kajemo se. Uzagakuzanira umuturage byo mu cyaro ubundi. Ariko ubundi reka mvuge amabati mwatwemereye ari n'amajipo. Sigaho utakica bakakitubaza bakabyara icyo gisa. Bari abasaza bagiye. Bagiye ariko bari abaturage mwize nk'abo mu cyaro. Ziranjije. Turuka muwe mudugudu. Ziranjije zire kuri se zizi uko nageze aha ngaha, hari n'umwe ubizi, ba mudugudu hari ubwo babizi. Genda ubumira none. Bihorere, ahubwo umva icyo nshaka. Mfite icyifuzo cyo kwicarana, uze kugira atajya wongera kwinjira cyangwa kubwira abandi bose ubaheza hanze. None se wa wundi bazanye, wa mukobwa we yatashye? Oya, nicyo ngiye kumva neza. Ni ikibazo afite. Nkakiva umuzinga tukabona kujya kureba aho ngaho babikoze. Ntabwo bangaruka natwe. Atajya wongera kugaruka ubu ngiye kuba maze nanjye ubwanjye sinzi uko waje. Sawa. Singiye uko turavugana nyuma, we ncungira umutekano kino kirego ngo ujye kwicara nawe aza kubona nyiraho ndisha abandi bansigiye, ariko ntacyo. We turacyari aha ngaha kugira ngo Nanjye ndaguma aho ubundi birakera. Byagenze bite? Nyakubahwa gitifu, mfite ikibazo gikomeye cyane. Ngewe baramuhohoteye, bamfashe ku ngufu. Ku ngufu? Wambaye ikariso, gira ngo gira hino, gira ngo mbwire ikibazo cyawe neza. Ngo nigire hino. Nta kibaho, ni bande bagufashe ku ngufu? Cya gihugu cyo kwa Nyampeta, hariya hepfo kwa Munyampeta. Ishati se wari yambaye? Oya, ne nambaye agakanzu. Ese babigukoreye neza kweli? Tugende hariya turebe, njye rutamizabiri, turebe ko hari icyo nagufasha. Ariko uramfasha. Ndagufasha, humura, njye rutamizabiri se baranyoye, gende. Wari usize telefone. Ihorere, ntacyo, tugende turebe. Reka abana babiri bagufasha mu ngufu mbese waye iki? Uretse ariko uretse. Ako giti nawe koko. Ihangane, ihangane ariko. Maze ubwo ibyo ni ibintu. Ihangane, ihangane, ihangane. Uretse nza gukemura ikibazo neza neza, ngo ihangane, ihangane. Giti bakina nyine, buretse ariko buretse. Reka turebe nyine uko byagenze. Maze uri kubireba gute? Nyine umva, sinjye gitifu se ntabwo waje usanga unyizeye? Umura, ndagufasha ariko humura. None se. Humura, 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 ihangane, ihangane. Ah, gitifu! Oya. Gitifu! Gitifu we, basi mbabarira. Giti nawe koko, nawe nari nizeye. Oya, niba sinjye gitifu se rutameze abiri, uretse ndaje ndabikemura. Si ikibazo cyawe se? Gikemure Iki ni neza. ikibazo cyoroshye. Nyine bikore uretse, witonze. uretse. Baye, ihangane, uzi ukuntu ugiye kugenda noneho. Giti, uzamfashe. Umva, icya kibazo cyawe ngiye kucyinjiramo njyewe wese wese. Niba wicara ku mudugudu, abo babiboye icyo bagufashe ku ngufu ni abana bake baragowe. Noneho we tugende nk'uko biri bugende. Wowe mudugudu, urumva, ariko cyane neza cyane neza. None sinakugana mugire garuka. Wihangane. Ubabara. Uragera mu mudugudu, yandike raporo yose yababiwe cyose, urumva? Yandike raporo, ashyiramo n'ijisho ry'ureba bamo byose, ubiyerekeze ejo uzagaruke. Aba noneho ndabakirara birakaze, reka mbitegure. Se none baje kubona, naje kubabwira n'iby'ihene nabo. Oui, karibu. Bwana Meya, muraho neza? Muraho neza? Turi umushyitsi. Meya, reka rero muce akabuye tuganire. Murisanga hano ni iwanyu. Icyo Cyangwa nimuce akabari.